Kirekire Ububirigi bubeshya igihugu cy'u Rwanda ko bafitanye imibanire mu bijyanye n'iterambere. U Rwanda rwaje kuvumbura ko icyo gihugu gisha ruhinga nyuma, kigasabira u Rwanda ko ngo rwakomanyirizwa ibihugu birufasha ibyo babanyereza. Ububirigi bushishikajwe n'uko ibyo bihugu ngo byafatira u Rwanda ibihano. Umuntu aguhisha akakwanga ukamubesha kutabizi. Buriya Ububirigi bwari buzi ko u Rwanda rutabizi. Ibuye ryagaragaye ntiribayicisha isuka. Umuntu aguhisha akakwanga ukamubesha kutabizi. Buriya Ububirigi bwari buzi ko u Rwanda rutabizi. Ibuye ryagaragaye ntiribayicisha isuka. U Rwanda ngo bujya rwari rubizi, rwimerera nkawa muntu ukora ibyazi. Ububirigi bukagira ngo nigera mu bukoroni, none u Rwanda rugize ruti: "Burya si buno, hari kera." Ruhagaritse amasezerano rwari rufitanye n'Ububirigi. Aho u Rwanda rwanze biriya izirenga 130 z'Ububirigi. Umuntu aguhisha akakwanga ukamubesha kutabizi. Buriya Ububirigi bwari buzi ko u Rwanda rutabizi. Ibuye ryagaragaye ntiribayicisha isuka. Umuntu aguhisha akakwanga ukamubesha kutabizi. Buriya Ububirigi bwari buzi ko u Rwanda rutabizi. Ibuye ryagaragaye ntiribayicisha isuka. Ibyabaye nyuma y'aho u Rwanda ruvuga ko icyo gihugu cyafashe uruhande mu kibazo kiri muri Kongo, ngo bakaba bifatanya na Tshisekedi mu gusabira ibihano igihugu cy'u Rwanda. U Rwanda rukabona ko Ububirigi burugambanira, badakwiye kugirana amasezerano y'iterambere. Umuntu aguhisha akakwanga ukamubesha kutabizi. Buriya Ububirigi bwari buzi ko u Rwanda rutabizi. Ibuye ryagaragaye ntibaricisha isuka. Umuntu aguhisha akakwanga ukamubesha kutabizi. Buriya Ububirigi bwari buzi ko u Rwanda rutabizi. Ibuye ryagaragaye ntiribayicisha isuka.